ushimwe kudukunda ushimwe ko turabo waremye uturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu iyo witeguriye kera isitararemwa kugira ngo twigenderemo ushimwe ko ari umurimo wawe wuzuye ntago ari imbaraga z'abantu ntacyo bongeyemo ahubwo niwe wakoze guhera mu itangira ryawo kugera mu iherezo ryawo hanyuma urangije kuwukora wawukoze kandi ufite mu bitekerezo byawe uri kuwukorera byari twebwe inyoko muntu byari twebwe abantu watwimura gutwinjiza mu rugo wadukuraga hanze yarwo wadukuraga mu mwijima wadukuraga mu rupfu wadukuraga aho twari twarabohewe mu bubata bwose bubi uratwimura utwinjiza mu rugo utuzani muhira utwinjiza mu kiruko uduha ubuzima utuzani imibereho yawe misha tubonera mu mwana wawe ushimwe kubwo murimo wose wawukoze neza nta na kimwe utakoze neza wawusoje mu bwuzuro bwawe cyari gikenewe cyose kugira ngo umuntu abakize umwana w'umuntu abakize waragikoze mu bwuzuro bwacu turi hano tugushima turi hano ari byo twamamaza turi hano ari byo dusobanura dushaka gusobanukirwa twumva uburemere bw'icyo wakoze mu buryo bwose leko stapra elakuste ushimwe data ku bw'uyu munsi ushimwe ko turushaho kubisobanukirwa ushimwe ko tugenda tubimenya byabaye igice cy'ubuzima bwacu nibyo twa experiencinga tubigendera mu butuzi uburenganzira bwacu tuzi byemerewe kuba mu buzima bwacu tuzi bitemerewe tuza tugana nago turiwe mu mwijima turabana b'umuco turiwe mu muco tuzi urugendo turi gukora lehasuski telegratea ushimwe ku bw'uyu muco watuviriye ushimwe kubwo kuduhishurira abo turibo no kutumenyesha neza mwamushimwe ushimwe mwami ushimwe data haleluya ushimwe mwami uri imana y'urukundo uri imana y'urukundo uri imana uru rukundo niwe gisobanuro cy'urukundo urukundo rudafite ikigombero urukundo wakunze umuntu ruruta imbaraga urupfu kuko wamusanze mu mwijima mu rupfu kure kubwo urukundo rumukurayo amaboko yarwo araremereye amaboko yarwo ntajyananirwa amaboko yarwo ntacyayananira atoharagustelekratea afite imbaraga nyinshi ayo niyo yatuzuye adukura mu rupfu atwinjiza mu buzima atwinjiza mu rugo atwinjiza imuhira atwinjiza mu bumana hanyuma utwinjiza mu muryango wawe bwite ubu turi abana bo mu muryango byemewe ibyo muri uwo muryango bemererwa